Jisa kuri mwe mwakoze subscribe kuri Gasuku Media TV uno muhungu w'abanyarwanda Jesu Kristo wampanga icyongere mu nkuba umwami w'abagore banyarwanda banyarwanda kazi ngirango mwayibonye noneho nahageze aho bita Dubai ikintu cy'ambere na mbere iyo ugeze Dubai ikintu cy'ambere na mbere ubanza guhabwa cyangwa se amabwiriza ya mbere na mbere ubanza guhabwa barabanza bakakubwira bati rwose niba ugiye hari kuri desert ahantu mubona umucanga nk'uyu nguyu nyine mubona afite angaha mu ntoki barakubwira bati nta bintu by'ubwambure kubera ko kino gihugu nta bintu by'ubwambure baba bagomba kugenda bagaragaza so nahageze Dubai ndavuga nta ariko rero mbere yuko ngenda namaze kwereka abanyarwanda ko nahageze nageze kuri desert hahandi mujya mubona mukabona abakobwa bacu mukunze kwita basirei n'uwendanye ntajya mbikoresha cyane hahandi bakunda kugera nahageze ariko nza no kugira amatsiko mbwira abantu nababwira nti ngiye ngomba kuva hano maze kumenya ngo abakobwa tujya twumva ngo bajya Dubai ubundi baba bagiye gukora iki ese abahungu nabo tujya twumva tukumva ngo bakorera Dubai ibintu bijyanye ngo na za cargo cyangwa se ubuzima bw'ahanga habuhagaze buti reka wenda mpera kugitsina gure nina muga muzi by'igitsina gore wenda abantu baraza kuza kuvuga ngo Jesu Kristo wampanga ngo winjire mu buzima bw'abantu ariko reka mbivuge n'ubundi se ko nabibajije niyo niyo mpamvu ngomba no kubibabwira abakobwa benshi mujya mubona bava muri Afrika nanze gukoresha ngo bava mu Rwanda bava muri Afrika baza ahangaha Dubai baje gukora umurimo w'amaboko nubwo wenda hari abandi bantu baza bakavuga ngo abakobwa bose bajya Dubai baba bagiye gukora umurimo w'amaguru cyangwa se kwa ndani kwa Chilpari ndani kwa Arabwenge ntago ariko bimeze hano abantu barakubara we abantu bakora imirimo y'amaboko ivunanye abantu bakora imirimo y'amaboko igiye itandukanye hari abakora mu ngo bimwe twita abakozi bo mu rugo hari abakora imirimo yo gutera amapasi hari abakora imirimo yo guhanagura inkweto ndetse no gutunganya za jardin no gutunganya mu rugo nyine bakakora bataha hari n'abakora noneho baba mu ngo z'abakire cyangwa se baba mu ngo z'abene igihugu bahano Dubai abasore rero ngo nabo bakora iki reka mbivuge mu ibanga rikomeye muzanangirira ibanga abasore benshi cyane bakomoka muri Afrika ahangaha Dubai bakora umurimo w'ubwikorezi ubwo mananze kuvuga ngo ubukarani ingufu bakora umurimo w'ubwikorezi ariko nanone hari n'abandi bamaze gutera imbere bakora business mu buryo bugaragara bagakora umurimo w'ubwikorezi ariko ntuburi professionnel iyo mvuga ko umurimo w'ubwikorezi uri professionnel ni babandi bafite izo bita za cargo wenda nabahereza nk'urugero hari umukire uri ahangaha bamwita Chipa cyangwa se Chimaster cargo uyu mukire ahangaha agukorera icyo bita delivery ugura ibintu hano Dubai ugahita umbwira ati ngiye naguza ibintu cyangwa se wenda ukamutuma ibintu runaka akabikoherereza i Kigali urumva ko uwo nguwo nawe akora umurimo w'ubwikorezi ariko mu buryo buri professionnel we yabigize umwuga abandi banabebaga kwa muzigo barwana n'umuzigo papa bakura umuzigo bawukura ku modoka bawugeza muri depo cyangwa se wenda bawukura kuri depo bawujyana ku modoka cyangwa se wenda bawugeza ahandi hantu urumva ko nawe n'umurimo w'amaboko kame mu ntago yabiseka ariko abenshi nibyo bakora hari n'abandi rero nabo ngo baje ahangaha bigira abasonga rere birirwa mu mageto y'abandi bakoboyi basanzwe bafite n'umuntu umurimo bakora bakirirwa banywamo ngo ibintu by'ibyayi n'udukawa bakarenzaho n'akandi kantu gatumuka ariko kaya y'urubwenge abo nabo barahari sibo batuzinduye ariko ikintu kimwe nababwira mw'abantu mwe mukunze kujya hanze no kujya gushaka ubuzima hanze nimuzajya mugenda iwacu cyangwa se iwanyu abo mwasize baba bazi ngo uzabahindurira ubuzima jya ugerageza rero ibishoboka byose niba wagiye hanze gushaka ubuzima ko kugerageza ubushake ububone apana kubaho ubaho nk'itungo apana kubaho abantu bakeka ko ufite amafaranga kandi nta mafaranga ufite ntago nshatse kumena ibanga ry'ukuntu abantu babayeho hano Dubai abantu babayeho mu nzu y'icyumba na saro ari abasore 12 mu nzu y'icyumba na saro babayeho nk'imifuka y'amakara bagerekeranye ibyo nabyo narinanze kubivuga ariko reka mbivugeho gatoya hano abantu babayeho nk'amatungo ariko kandi se bone bamuhunga mu rugo mujyahe ni nka bya bintu byo twumva ngabantu ngo batuye ngo muri Europe ariko ba mu nzu y'icyumba na saro bagerekeranye Awe ngo nge nzajya kubaho nk'itungo mu gihugu cy'abandi naza kuba njyewe naza kubaho nk'itungo mu gihugu cy'iwacu iremera cyangwa se za Kanombe cyangwa se gikondi wacu awe ngo nge nzajya kuruhira mu gihugu cy'amahanga so mugerageze ibishoboka byose guys niba ugiye hanze uhatane niba ugiye hanze ugerageze wiga ubumenyi runaka uzazana mu gihugu cyawe
ako karakantu gusa je banakoze banana spendinze kugira ngo nzahanga ha muri Dubai nongera kwabwira nti ndabakunda cyane ntago nakoze no video kugira ngo wenda namamaze kino gihugu nayikoze just kugira ngo mbereke ko nahageze kandi nabwo ubusima bwaho namaze kubucukumbura ubu no kuvuga ngo ni 5 kwa 5 kuri Gasuku Media TV ngiye kujya mbageza amakuru yose ndacyari hano Dubai Mr. Tios ngayo ngo ngo mukore subscribe cyangwa murorere.